kubw'ineza ye, kubw'umurava we, kubw'urukundo adukunda. Nyamara turi abanyabyaha rimwe na rimwe tutanabikwiriye, izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Reka dushimire Imana kubera ko iduhaye andi mahirwe, amahirwe menshi, amahirwe adatangaje nako atangaje, amahirwe abantu benshi batabonye muri uyu mwanya, ariko twebwe tukaba tuyagize yo kuza kumva amagambo y'Uwiteka. Izina ry'Imana yacu rishimwe. Tugiye kumara iminsi itari myinshi kwigana amagambo afite umutwe kuvuga ngo urugi rukinze n'urugi rukinguye. Urugi rukinze n'urugi rukinguye. Insanganyamatsiko tuzayisobanukirwa neza mu byigisho biri imbere, ariko ihita itwerekeza mu buturo bwera, niho ihita itwerekeza. Ku bantu babashije gusoma cyangwa se bakurikiye mu matangazo batubwira abaturarekira kino cy'umweru, mwumvise ko hari isomo baduhaye riboneka mu Baheburayo igice cya cyenda, itubwira ngo ntiyinjirwa ahera cyane n'amaraso y'ihene. Bihita bitwumvisha neza ko icyo tugiye kwiga muri iki cyumweru ari amasomo agendanye n'ubuturo bwera. Ntabwo navuga ko ari insanganyamatsiko nshyashya, ariko uburyo tuzabyigamo ni uburyo bugendanye cyangwa se buri related n'inama y'agakiza, icyo Yesu Kristo yadukoreye binyuze mu buturo bwera, icyo bitumariye, umumaro Kristo adufitiye mu ijuru, natwe nk'abantu b'Imana uko dukwiriye kuba twitwara uyu munsi, tukazasoza tubona kunesha k'ubwoko bw'Imana, ndetse na Azazeli yikorezwa ibyaha nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Uyu munsi tugiye gutangirana icyigisho cyiza cyane kiri butujyane nyine mu buturo bwera bwo ku isi, cyane cyane kuko uyu munsi nibwo turi bukivugeho gusa. Ejo tuzinjira mu bindi byigisho, ariko tukigeranye n'ubuturo bwera bwo ku isi tugiye kubyiga uyu munsi. Icyigisho kivuga ngo ibishushanyo n'ibyo byashushanyaga, mu cyongereza bavuga ngo types and archetypes, ibishushanyo n'ibyo byashushanyaga. Reka twicishe bugufi tubanze twiragize Uwiteka. Uwiteka Mana yacu, nawe twishyize mu biganza muri uyu mwanya, mbere yuko twiga amagambo yawe, reka tugusaba imbabazi aho twagucumuyeho, reka twihane imbere yawe ku byaha n'ibicumuro no gukiranirwa kose kwatugaragayeho. Imbabazi zawe nizo twishingikirijeho igitambo cya Kirisito cyonyine. Turakwinginze kugira ngo tweze, uduhe Mwuka Wera atwigishe kandi abitwandikemo, aduhe no kubigenderamo, mu izina rya Yesu, amen. Ibishushanyo n'icyo byashushanyaga. Mu gihe Mose yari kumwe n'Uwiteka bari kuganira, Mose Uwiteka hari icyo yamusabye. Uwiteka yaramubwiye ngo bwira ubwoko bwanjye bunta ababishaka bantambire amaturo. Ku bafite Bibiliya tujye mu kuva igice cya 25. Kuva igice cya 25. Mose Uwiteka aramubwira ati, bwira Abisirayeli bantura amaturo. Umuntu wese wemezwa n'umutima we azaba ari we mwakira ituro antura. Ibi aba ari byo mwakira ho aya maturo, izahabu n'ifeza n'imiringa. Amubwira n'ibindi byinshi byo bagombaga gutura bakabitamba kugira ngo bize bikore umurimo w'Uwiteka.
Ibi nibyo byagombaga gukugu ya maturo niyo yagombaga gukoreshwa mu kubaka urwo ihema ry'ibonaniro ryo muri icyo gihe. Ibyo byose Imana yabitegetse Mose, irangije irababwira ati buri Mwisirayeli wese uko ubushobozi bwe bungana antambire amaturo ageze ku murongo wa munani, aravuga ngo bandemere ubuturo bwera nture hagati muri bo, muzabureme buse n'ibyo ngiye kukwereka byose. Icyitegererezo cy'ubuturo bwera cy'ubuturo n'icy'ibintu byabwo byose. Mose ahabwa icyitegererezo. Ndifuza ko abantu muri hano binginga kugira ngo muzakurikire, kuko tuzabibona byinshi byimbitse, ndetse iby'ubuturo bwera bwo ku isi n'ubwo mu ijuru tuzabibona neza, kugira ngo n'uwaba agivuga ko budahari, tuzasoma ibihamya byinshi byo muri Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi byerekana yuko ubuturo bwera mu ijuru buhari. Aha rero ntabwo ari byo turi kwigaho, ariko ahangaha hatweretse ko Imana yamubwiye ngo bandemere ubuturo bwera nture hagati muri bo, ngo kandi ubireme ukurikije icyitegererezo cy'icyo ngomba kukwereka. Imana itegeka Mose, imubwira ibyo agomba kurema, imubwira uko bizakurikirana, imubwira iby'isanduku, imubwira n'ibindi byose uko byagombaga gukurikirana, imubwira uko bazubaka ameza, uko bazarema ameza, imubwira uko bazarema igitereko cy'amatabaza, imubwira ndetse n'uko bazacura amatabaza. Hanyuma aramubwira ngo ku murongo wa 40 ugire umwete wo kubirema, ukurikize icyitegererezo cyabyo werekeye kuri uyu musozi. Mose yagombaga kugira umwete wo kubirema, kandi niko byagenze. Arangije, Uwiteka igihe cyaje kugera atanga n'amategeko y'uburyo ki n'abakoraga mu buturo bwera, yaba abatambyi abo ngabo bagombaga nabo kwezwa, ibyo bagombaga kwambara, imyambaro yabo, ibyabaga bigize, na nyuma yaho mu kwerezwa umurimo uko byagombaga kugenda bagatambirwa ibitambo. Ndifuza ko twihuta cyane tukagera mu gice cya 29. Igice cya 29. Turi kwiga icyigisho kivuga ngo ibishushanyo nicyo byashushanyaga. Mu kanya turaba tukinjiye n'icyigisho neza, ariko ubu turi gushaka imbanzirizacyigisho. Uwiteka yakomeje kubwira, amaze kubwira Mose ibyo bagomba kurema, n'ibyo bagomba kubaza, n'ibyo bagomba gukora. Abatambyi hari uburyo bagombaga nabo kwezwa. Imutegeka n'ibitambo byagomba gutambwa kuri buri ntambwe yose. Hanyuma ibyo byose birakurikizwa, abatambyi nabo bagombaga kwezwa kugira ngo umurimo w'Imana ukorwe kandi ukorwe neza. Bavandimwe, wari ubushake, wari umugambi w'Imana yuko yo ibanza gushaka inyokomuntu kugira ngo umuntu nawe abone gusanga Imana. Mujya mwumva imvugo nyinshi ngo shaka Imana, sanga Imana, agira gute? Imana niyo yabanje kudushaka, Imana niyo yabanje kudusanga, Imana niyo yabanje kuza kudukura mu mukungugu. Nubwo uyu munsi wa none tubivuga tukabivuga kuko kwiza, ariko Abisirayeli ni igihamya gifatika tumaze gusoma yuko Imana yashatse yatuye muri bo, kandi ni ibanga ry'Imana ryo kugira ngo yigarurireho Abisirayeli, kandi ibigishe ibanga ryo gucungurwa k'ubwoko bw'Imana byagombaga kubakorerwa. Rero bavandimwe, ibishushanyo n'icyo byashushanyaga.
ibishushanyo n'ibyo byashushanyaga. Iyi foto mureba ni ifoto y'uko ubuturo bwera bwari bwubatse. Ngira ngo ni ifoto igaragarira buri wese uko bwari bwubatse. Ibu ni byo tugiye gusesengura mu mwanya mu minota isigaye, tukareba ibyari byubatse ubwo buturo bwera ndetse n'ibyo n'icyo byashushanyaga. Iyi foto mureba igizwe n'ibi bintu byose. Iyi foto igizwe, murabona hariya hari abantu bari hanze bafite n'ibikoresho, ibyo ni ibikoresho n'amatungo. Murabona bifite krotire, ibi byose byari bifite amategeko abigenga uburyo bagombaga kubirema, ifite inkingi, ifite byose by'Uwiteka yari yategetse Mose yuko bagomba kubigenza. Iyi foto muruzi yitwaga ihema ry'ibonaniro, bwari ubuturo bwera bwimukanwa, bwari ubuturo bwera bwimukanwa. Bwari ubuturo bwera bwimukanwa. Iyi foto yindi mureba nayo igaragaza uburyo kibagombaga kubushinga hagati mu iteraniro ry'Abisirayeli, hagati na hagati. Ngira ngo ababyibuka neza, umuvandimwe Inosa yatweretse uburyo ki imiryango yagombaga kuba ikambitse, imiryango ya Aroni, ya Mose na Aroni yagombaga kuba yegereye, kuko niho hari harimo abatambyi n'abalewi. Uku nguku niko bwabaga bwubatse mu gihe cya icyo gihe. Ariya ni inkambi, uko bagombaga gushinga amahema yabo, ubuturo bwera nabwo bukaburi hagati yabo, kandi koko Imana ikabituye hagati yabo. Imana ikabituye hagati yabo. Gusobanukirwa ubuturo bwera ni ingenzi cyane kugira ngo tubashe gusobanukirwa n'umugabane munini w'agakiza kacu. Binyuze mu ishusho y'ubuturo bwera, Imana iratwihishurira kuko niyo muhanzi wabo. Iyo dusomye mu gitabo cya Zaburi ya 77, umurongo wa 13, ariko ingeri ya King James Version, kuko mu Kinyarwanda bahasobanuye nabi, haravuga ngo, ngenekereje mu Kinyarwanda, inzira yawe o Mana iri mu buturo bwera. Ninde Mana ikomeye nk'Imana yacu? Mbese ninde Mana ikomeye nk'Imana yacu? Inzira y'Uwiteka iri mu buturo bwera. Nguko uko byari bimeze, ngira ngo murabona hari irembo, hari krotire nkuko nabibabwiye, hari igicaniro cy'ibitambo, igikarabiro, hari umuryango cyangwa se umwinjiro w'ahera, hari ahera, hari ahera cyane. Ngira ngo ibi byose ni ibintu bigaragara, krotire muhite mwumva urugo rw'ubuturo, byose byari bifite icyo bisobanura, byari bifite icyo bishushanya, byari bifite icyo bigomba kutwigisha, ari byo tugiye gukomeza kurebera hamwe. Ubuturo bwa Isirayeli rero bwari mu kanwa ka, kuko nabivuze, ubuturo butimukanwa ni urusengero rwubatswe na Salomon, ruza gusenywa na Nebukadinezari, hanyuma ruza gusanwa na Zerubabeli ndetse n'abagenzi be ba Nehemiya na ba Ezira na ba Nehemiya. Nyuma yaho nabwo
bavuga yuko ngo Herode nawe yaje kuzarusana, si ko byo rwaje ashobora kuba Herode ariko yasanyurwa nyuma, ariko icyo tubona ni uko nyuma y'uko Kristo apfa tubona ko ibitambo byatambaga muri urwo rusengero bitari bigifite agaciro. Icyakora muri 70 nk'uko Yesu yarabihanuye, yaje kurangira bwa buturo bwera yandu rwa rusengero rusenywe n'Abaroma. Urugo rw'ubuturo bwera bwari bugizwe n'ibice bitatu: urugo rw'ubuturo bwera, ahera ndetse n'ahera cyane. Ahahera cyane niho aha ibi bice bibiri byo byitwaga ihema ibonaniro. Urugo cyangwa se clôture, ni clôture ni iriya clôture umuzenguruko, kuba akoresha ikinyarwanda cyubavuga igipangu cy'ubuturo bwera. Byari bifite uburyo ki Imana yari yabategetse n'uburebure bigomba gukoreshwa ndetse n'ubugari bwabyo. Rwari ruzengurutswe n'umwenda w'umweru mwiza, ubuhagarike bwarwo bwari burebure hafi metero 2.5, ku buryo nta muntu wabashaga kubona ibirimo gukorerwamo imbere cyangwa ibirimo kubera inyuma. Cyakora iyo umuntu yihandagazaga akibeshya agasimbuka akajyamo imbere atacye mu muryango, n'ubundi baramuteruraga bakongera bakamucisha aho yanyuze kugira ngo ajye gutangira. Icyo tuzabireba neza. Uriya muzenguruko nta kindi shushanya, ushushanya gukiranuka kwa Kristo. Gira ngo muri Zekariya 3:3-4 yavuga ngo, kandi Yesu yari yambaye imyenda y'ibizinga ahagaze imbere ya marayika. Marayika abwira abari bamuri imbere ati, nimumwambure iyo myenda y'ibizinga. Maze abwira Yesu ati, sinzi ikibazo ba kiri gutuma slide zidahinduka kandi muraza kumbwira niba n'uyu munsi n'uwo mutari kubibona. Iyi slide ngezeho iri kuboneka wapi? Slide iriho ku Zakariya igice cya 3 ntabwo iboneka. N'ubu ngubu mwongere murebe niba nanone bitari gukunda. Nakanze slide show ntibyakunda, ubwo reka nkoresha ubu buryo nibwo bigeze. Nari ngeze kuri iyi slide ivuga ngo uriya muzenguruko twabonye, iriya clôture, nta kindi ishushanya uretse gukiranuka kwa Kristo. Uriya muntu mubona wambaye ririya kote, kiriya gishura cy'umweru, iyo umunyabyaha yihannye ako kanya akizera igitambo cya Kristo, uwo muntu Kristo amwambika gukiranuka kwe. Hanyuma ibisigaye byo kumweza abikora ariko yamaze kumwambika gukiranuka kwe. Yambara igishura cyera, imyambaro yera. Hanyuma urugendo rundi kuko aba ari rurerure, ari gukomeza ku rugendo ariko yambaye gukiranuka kwa Kristo. Irembo ry'ubuturo bwera, irembo ari irembo ryari ririni ku buryo buhagije, kandi nta kintu gihumanye cyagombaga kwinjira. Irembo wari umuryango gate. Niba bavuze irembo ni gate mu rurimi rw'Icyongereza, wagombaga abantu kunyuramo binjira mu buturo bwera. Ukimara kwinjiramo wasangaga ikintu cyitwa igicaniro cy'ibitambo. Igicaniro cy'ibitambo aho ngaho kiriya nicyo batambiragaho ibitambo, niho amatungo yicirwagaho. Hanyuma iyo wakomezaga imbere wakugeraga ku kintu cyitwa igikarabiro. Igikarabiro cyari gikozwe mu muringa ndetse n'uburyo Imana yari yabitegetse, kugira ngo umutambyi yinjire mu ihema rero cyangwa atambe igitambo,
ku rutambiro byasabaga ko yiyoza ibirenge n'ibiganza. Mose yari yarabwiwe rwose ko atazapfa akaraba, utazajya akaraba azajya apfa. Iki kintu cy'igikarabiro kishushanya kwezwa. Ijambo ry'Imana ravuga ngo mugire umwete wo kwezwa kuko utejejwe atazabona umwami Imana. Ntabwo umuntu agomba kwinjira mu irembo muri Kristo ngo agarukire aho, cyangwa ngo atambe igitambo yinjire mu irembo atambe igitambo yizere igitambo cya Kirisito narangiza ngo agarukire aho ngaho hanyuma ntiyezwe. Kwezwa turaza gukomeza kugenda tubibona. Mu buturo bwera habagaho umuntu w'ingenzi cyane yitwaga umutambyi mukuru. Umutambyi mukuru yagombaga kwambara kuya yambaye. Iriya mwambaro we ufite ibyayirangaga, harimo umwambaro wo mu gituza wabaga uriho amabuye 12 ashushanya imiryango 12 y'Abisirayeli, yabaga ufite efodi. Efodi cyari igishura kiboshywe kandi gikweswe nk'izahabu ngira ngo muri kukibona. Ikindi yari afite ikanzu ndetse ingofero nayo nuko, byose bifite icyo byashushanyaga kandi n'uburyo byagombaga kuba bidoze nk'uko Imana yabitegetse. Kandi yari afite umukandara wari udoze, wari ukozwe kimwe na efodi. Yari afite amabuye ku ntugu, yari afite urimu na tumimu, ariyo yari amabuye abiri afashe ku mwambaro wo mu gituza kugira ngo yerekane ibyemezo by'Imana ku bibazo bimwe na bimwe cyangwa se ku myanzuro imwe na rimwe. Hanyuma ihema ry'ibonaniro rero ahera n'ahera cyane nyirizina. Ibyo twarebaga byari byo mu rugo hanze, imbere harabaga ahera hakaba n'ahera cyane. Ahera ahera kadusome fate Bibiliya, dusome Heburayo igice cya 9 murongo wa kabiri, avuga koko hariho ihema ribanzirizwamo ryarimo igitereko cy'amatabaza n'ameza n'imitsima iyateretseho imbere y'Imana bikitwa ahera. Ahera ngo kuri kuntu hari hameze, kuri ya kuntu biriya bintu biteretse niko byari biteretse, ibitereko by'amatabaza, ameza y'imitsima yo kumurikwa ndetse n'icyotero cy'imibavu. Igitereko cy'amatabaza arindwi cyari izahabu, ngira ngo amasomo nagiye nyashyiraho, ufite ibi yajya asoma agacekinga tukaba nk'abiberoya nibyo byiza. Cyari izahabu gusa kandi cyari gikozwe n'ikintu kimwe gusa, cyari gifite amatabaza arindwi. Amavuta ya Elayo niyo yatumaga ayo matabaza yaka. Ngira ngo muhite mubihuza n'umugani w'abakobwa 10, amavuta niyo yatumaga amatabaza yaka. Umucyo wamurikaga mu buturo bwera n'uwavaga kuri iki gicaniro. Umuriro wo kuri iki gitereko n'uwera kandi wacanwaga n'Imana ubwayo. Ibi bintu muhite mubihuza n'imibereho yacu ya buri munsi. Abantu birirwa bavuga ngo amatabaza yake ngo tugire imico myiza mu banyamahanga, amatabaza dushaka kwaka ariko nta mavuta. Dushaka kwicanira umuriro w'amatabaza kandi ari Imana ubwayo igomba gucana. Amavuta ashushanya Mwuka Wera, ameza y'imitsima yo kumurikwa. Aya meza yari akozwe mu izahabu kandi yari ariho imitsima 12. Iyi mitsima buri ku isabato umutambyi cyangwa se abatambyi bayiriraga mu buturo bwera hanyuma bakayisimbuza imishya. Ababwirizabutumwa bwiza ntabwo ku isabato umuntu agomba kugaruka mu bibwiriza yabwirije cyane, agomba kuzana ibishya, bakigisha ijambo ry'Imana rishya, ubwoko bw'Imana bugahabwa imitsima mishya. Igicaniro cy'imibavu nuko cyari kimeze, Imana yari yarabategetse ibintu bine bagomba gukoramo imibavu. Ushaka kubireba yasoma kuva igice cya 33 yereka 34 kugera 38, bahita bakwereka neza ibintu bagombaga gukoramo iyo mibavu.
iyo mibavu. Hari hari umwenda utandukanya ahera n'ahera cyane, wari umwenda mwiza, wabaga ufashwe ku nkingi enye, kandi umutambyi mukuru niwe wenyine wari wemeye kuharenga. Umutambyi nanone yawurengaga rimwe mu mwaka ku itariki 10 z'ukwa karindwi. Hanyuma iyo yawurengaga yinjiraga ahera cyane, hari hameze kuri ahera cyane. Hari harimo ibintu bitari byinshi, hari harimo isanduku y'isezerano yonyine, isanduku y'Uwiteka nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Isanduku y'isezerano yari ikozwe mu giti cy'umushita, kugira ngo tudasa nk'abayitindaho cyane, kuko tugomba gusanga Kristo ahari uyu munsi arahera cyane. Ibihari ni ibiki nuko tuzabibona, ariko tugomba kwita cyane kuri isanduku y'Uwiteka. Ibintu birimo, ibyari birimo yari tutarahagera ubwayo, yari isanduku ubwayo, yari ifite intebe y'ihongerero ariyo uyu mufuniko wayo wari uriho bari abakerubi babiri, mu buko mubona hariya mu ifoto. Hanyuma bari bacuzwe mu izahabu gusa bunamye bareba ku ntebe y'ihongerero. Kuriya mubona ifoto intebe y'ihongerero n'uriya mufuniko w'iriya sanduku isezerano. Sanduku ni kuri yari imeze, ibyari birimo imbere rero hari harimo ibisate bibiri by'amabuye yanditsweho amategeko 10 y'Imana. Hari harimo urwabya rw'izahabu rurimo manu, kugira ngo manu hari ikintu cy'ingenzi yagombaga kuba amahangaha. Kandi hari harimo n'inkoni ya Aroni yarabije, inkoni y'ubushumba, kugira ngo murabyibuka icyatu nyirabyo. Ibisate bibiri by'amabuye byanditswe, umuntu ukurikira Yesu ahari aba yarageze ku rwego kumvira amategeko y'Imana. Kandi kuko hari harimo urwabya rw'izahabu rurimo manu, manu bishushanya ijambo ry'Imana. Umuntu ukurikira Yesu ahari yiga ijambo ry'Imana nawe buri munsi, aba ari ibiryo bye. Katurebe intebe y'ihongerero, wari umufuniko w'isanduku y'isezerano, wari uriho abakerubi babiri nabivuze, kandi hagati yabo niho Imana yiyerekaniraga, yamanukiraga mu ishusho yitwa Shekina, umucyo Shekina, cyangwa se Shekina bisobanuye the presence of God, ukuboneka kw'Imana, kwiyerekana kw'Imana. Yiyerekanaga kandi igaha amabwiriza umutambyi mukuru. Ikindi kintu cy'ingenzi nacyo ni agacu cyangwa se igicu, ntabwo twakirengagiza. Igicu ni kuriya cyazamukaga. Ngira ngo muribuka ko mu rugendo rw'Abisirayeli bayoborwaga n'igicu. Ku manywa yabaga ari inkingi y'igicu, ariko nijoro ikabahindukira inkingi y'umuriro. Ni ukuvuga ngo iyo babaga bari bakambitse kuriya, Imana yabahaga sinyare y'uko bagombaga kugenda ikoresheje kiriya gicu mubona, hanyuma kikabajya imbere bakakurikira. Aho cyahagararaga, aho ngaho niho bagombaga guhita bashinga amahema bagakambika aho ngaho. Urugendo rw'Abisirayeli kuva muri Egiputa kugera i Kanani ni copy paste neza y'urugendo rw'umukristo kuva mu byaha akazagera mu ijuru. Ni copy paste neza kubiza igitabo cy'umugenzi y'urugendo rw'umukristo yanyuzemo, kuva muri akiri sinagira ubuntu, yikoreye umutwaro w'ibyaha, kurinda ageze ku musaraba, kurinda ageze mu rurembo. Niko rugendo rw'umukristo n'uyu munsi wa none uvuga ko ari kujya mu ijuru. Ubuturo bwe rero bufitiye akamaro. Iyo tubwiga duhita duturana ubwenge bwacu, tukibuka ko Imana iri kumwe natwe. Muribuka Yesu avuka, Imana yaravuze ngo ibwira itumye marayika kuri Mariya, uzabyara umwana w'umuhungu uzamwite Emmanuel, bisobanuye ngo Imana iri kumwe natwe. Ibi byonyine bitabitwereka neza yuko ubuturo bwera, ibyari bibugize hafi ya byose byashushanyaga Kristo, ari we witwa Emmanuel, Imana iri kumwe natwe.
igicu nkuko namaze kubivuga ni Imana yerekanira mu nkingi y'igicu ndetse n'iy'umuriro nari maze kubivuga mu kanya. Imirimo yakorewaga mu buturo bwera habaga harimo umurimo wakorwaga buri munsi gutamba ibitambo, umurimo wakorwaga rimwe mu mwaka. Umurimo wakorwaga buri munsi. Umurimo yakorewaga mu buturo bwera, intamba yatangwaga mu gitondo nimugoroba ku gicaniro cy'ibitambo. Mu gitondo na nimugoroba. Amaraso yacyo akamishwa ku gicaniro akamijwa ku gicaniro cy'ibitambo. Uyu muhango wari ugendere guhongerera ibyaha bitari by'itumano, involuntary sins y'ubwoko bw'Imana. Ni umuhango waberaga mu rugo rw'ubuturo bwera. Buri munsi mu gitondo nimugoroba bagombaga gutamba igitambo. Niba dukomeza mu gitabo cy'Abalewi tuzabona buryo ki abantu b'Imana bagomba gutamba igitambo cya mu gitondo ndetse n'icya nimugoroba. Igihe abantu basenga haba iwabo mu ngo cyangwa se n'umuntu ku giti cye kubakibana agomba kuzirikana ko agomba gusenga mu gitondo ndetse na nimugoroba. Umurimo wo gutamba ibitambo. Akenshi uyu muntu acumuraga itegeko ry'Imana wenda ya abigambiriye nawe yagombaga kuzana igitambo mu buturo bwera, akazana umwana w'intama cyangwa se inuma bitewe n'uko Imana yari yabitegetse, hanyuma agatambirwa igitambo cyanyuma amaraso kamingwagira kuri ibyo bitambo. Uyu umuhango nawo wari ugendereye ku inkongano y'ibyaha. Ngira ngo ubwoko bw'ibyaha byatambirwaga igitambo hari icyaha cy'icyitumano voluntary sin n'icyaha kitari icyitumano involuntary sin. Ngira ngo ahangaha kugira ngo uhumbe neza yuko ibyaha byose bibabarirwa tugiye gusoma aya masomo. Abalewi igice cya kane ishobora kuba nanditse nibeshye ariko kadusome Abalewi igice cya gatanu umurongo wa mbere icyaha cy'icyitumano umuntu yakoze abigambiriye. Rero ngo kandi nihagira umuntu batanzeho umugabo akumva bamurahiza agakora icyaha cyo kutavuga ibyo yabonye cyangwa ibyazi azagibwaho no gukiranirwa kwe. Uyu muntu hari ibyazi hari ibyo yabonye, ni umutangabuhamya ibyo yabonye, ariko bamuhamagara ngo ngwino uvuge akanga kuvuga ibyo yabonye. Uyu muntu akoze icyaha cy'icyitumano arigambiriye. Cyangwa nihagira umuntu ukora ku gihumanyi abizi ko ari igihumanyi ariko akagikoraho cyangwa se nubwo yagikoraho atabizi, uwo muntu abo bose bagombaga kuzana igitambo hanyuma bagatambira ibyaha byabo. Igice cya kane naho ngo Uwiteka abwira Mose ati bwira Abisirayeli uti nihagira umuntu ukora icyaha atacyitumye involuntary sin cyo mu byo Uwiteka yabuzanije agakora kimwe mu byo Uwiteka abuzanije, uwo muntu ngo azane ikimasa cy'umushishe atambire Uwiteka ibyaha. Ibyaha by'ibyitumano bitari ibyitumano bazanaga ikimasa, ariko iby'ibyitumano nabonye ko bazanaga hafi umwana w'intama n'ibindi. Hepfo muraza gusoma Abalewi igice cya gatanu. Ibi byose nta kindi byashushanyaga
uretse ko bitwereka neza ko ibyaha byose umuntu yaba yarakoze yaba ibyakoze abishaka yaba ibyakoze atabishaka igihe urubanza ruje mu mutima we rukamemeza ko icyo yakoze ari kibi agomba kukihana kandi Imana iramubabaye imbabazi z'Imana zigera ku byose ariko kandi hari ikintu tutakwirengagiza iyo ukomeje gukora ibyaha by'ibyitumano nkana Mwuka wera li ajirongo na hakumuza kukumuza. Uhituturu nubuge njuga sanga wa mga umujitze uge. Yavuze yuko yakora gijia hadiji tumano. Hanyumi jechiza kujirango. Agari kujirango. Imana yangu ya himba wazizayo. Ha? Kuberichi ukumeza kukora voluntary sin. Muri Zaburi ya 19 Zaburi ya 19 ku murongo wa 13 aravuga ngo ninde ubasha kwitegereza kujishwa kwe ninde ubasha kwitegereza kujishwa kwe Ntumbareho ibyaha byanyihishe kandi ujye urinda umugaragu wawe gukora ibyaha by'ibyitumano ye kuntwara uko niko nzatungana rwose urubanza rw'igicumuro gikomeye ntiruzansinda dukwiriye gutakambira Imana ikaturinda gukora ibyaha by'ibyitumano nk'uko Dawidi yabigenje kuko ibijya voluntary sin gukomeza gukora ibyaha nkana by'ibyitumano igeraho mwuka imana hakunze kuruhanya n'umuntu akigende ariko nanone imana ni nyimbabazi igihe Kristo akiceye ku ntebe y'imbabazi Zaburi ya 32 murongo wa 5 nakwemereye ibyaha byanjye sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye naravuze ni ndaturira uwiteka ibicumuro byanjye nawe nkuraho urubanza rw'ibyaha byanjye murabona ko ibyaha ibicumuro no gukiranirwa byose uwiteka arabibabarira ibyaha nibyo dukoze tukabigwamo tutabigambiriye ibicumuro akenshi ni ibyaha n'ubundi umuntu akoze abizi hanyuma gukiranirwa ni kamere yacu ihengamira ku cyaha Ibyo byose Imana iratubabarira kandi ikabasha kutweza ikadushyira mu nzira igororotse inzira igana kana Umurimo wakorwaga rimwe mu mwaka ntabwo ndi mu butindeho cyane munsi y'impongaro yitwaga Yom Kippur Umurimo wabaga witwa umunsi mukuru w'impongano aho umutambyi mukuru yinjiraga hera cyane ibyaha byose abisirayeli batambye muri uwo mwaka akabifata akabijyana ahera cyane hanyuma bigakurwa mu bwoko bwa isirayeli wabaga ari umunsi w'impongano wabaga ari umunsi ukomeye wabaga ari umunsi ubwoko bw'imana bwose buturije imbere y'imana kandi iyo yarangiraga habagaho ibintu bikomeye iyo habaga hari umwisirayeli utihari yaterwaga amabuye iyo babaga kandi basoje bakoraga iminsi 8 y'ingando bagashimira Uwiteka ko bari amahoro babaga barasize ibintu byabo misozi ariko Imana ikabirinda bakazasubirayo babisanga byose biri amahoro kandi icyo gihe nibwo hafindaga ihene ebyiri ihene yitwa Uwiteka n'ihene yitwa Azazeli iya Azazeli niyo umutambyi yavugiraga ibyaha byose hanyuma bakayiha umuntu akajya kuyohera mu butayu ikazaribwa n'inyamaswa cyangwa se ikazapfirayo n'umurimo wakorwaga rimwe mu mwaka icyo turi kwiga kiravuga uyu munsi ravuga ngo ibishushanyo n'icyo byashushanyaga twabonye clôture muzenguruko cyangwa se igipangu bishushanya gukiranuka kwa Kristo bisubiremo neza iyo winjiye mu irembo iyo umunyabyaha yihanye ibyaha bye aka amaze kugerwaho n'ubutumwa bwiza akapfukama agasaba Imana imbabazi icyo gihe
Imana iramubaba nta kindi ikora itari ukumubabarira kandi ahabwa gukiranuka kwa Kristo automatically. Kubera iki? Imana iramutsindishiriza yari uwo gutsindwa, yamara kumutsindishiriza imubona nk'utarigeze ukora icyaha, imubona ko ari uwera. Ibyo Kristo yakoze bibibye, hanyuma uwo muntu akaba ari umwere imbere y'Imana. Igikurikiraho, Kristo agenda mweza uko atera intambwe ku yindi agana hera cyane, ntibikuraho ko uwo muntu atambaye gukiranuka kwa Kristo. Umutambyi mukuru ashushanyaga Kristo, ibitambo byashushanyaga Kristo agomba kwicwa, ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Irembo ni Kristo, unyure mu irembo rifunganye, ngira ngo ni ibintu twabonye neza. Kristo niwe rembo, kandi igihe twihana ibyaha byacu tuba turi n'ubundi kwinjira mu irembo, ari ryo rembo rirasukirwaho, umuntu wese agomba kwinjiramo akanyuramo. Igikarabiro bishushanya kwezwa umubatizo, temperance, imibiri yacu ikezwa, ubugingo, umwuka ndetse n'umubiri. Ibyo byose ngo bigomba kuba birinzwe kugira ngo bitazabaho umugayo wa Kristo azaza. Ubwo rero ibyo byose bigomba kuba byera. Ameza y'imitsima ashushanya ijambo ry'Imana, soma mu rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 19, igicaniro cy'imibavu, amasengesho y'abera, soma Zaburi ijana na mirongo ine ari mu murongo wa mbere. Ikindi kandi igitereko cy'amatabaza, itabaza ubwaryo, Zaburi 119 mirongo 115, ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byawe byanjye. Itabaza kandi murabyibuka neza muri Mateyo igice cya gatanu, ari ijambo ry'Imana rivuga ngo muri umucyo w'isi, amatabaza yacu agomba guhora yaka. Igihe imico, ibyo byose character, behavior na amatabaza, kandi amavuta ashushanya mwuka wera. Amatabaza ntashobora kwakwa hatari amavuta. Niyo mpamvu igihe cyose dusaba, umuntu agahora atakamba ati Imana rwose ndacyagundagurana n'ibintu nanze kureka n'ibindi byinshi, saba Imana iguha amavuta. Kandi nawe yaravuze ngo mwuka wera tugomba kumusaba, tukamwingingira Imana, tukamuririmba, tukamuvuga. Yesu nawe ubwo yaravuze ngo ari kwigisha abantu, aravuga ati ubwo muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi, niki kizatuma Imana itaha mwuka wera abamumusabye? Kugira ngo ijambo ry'Imana ririkiriya neza, uburyo ki dukwiriye kwizera igitambo cya Kristo? Amavuta ni mwuka wera. Tujye dutinda cyane aha gusaba umwuka wera, kuko nidutinda gusaba ibigaragara inyuma, icyo gihe hari igihe tuzaba twahushije intego, kuko amatabaza yaka ya ari uko bashyizemo amavuta. Twabibonye neza cyane. Bavandimwe, ibyaberaga mu buturo bwera byose byari bifite ibyo bishushanya. Byari bifite ibyo bishushanya. Icyo butwigisha ni inama y'agakiza twaherewe ubuntu muri Kristo Yesu. Umugambi w'Imana wo kubanza gushaka umunyabyaha, yabanje kwiyunga natwe kandi ari twe twayihemukiye. Imana yabanje kwiyunga natwe kandi ari twebwe twayihemukiye. Imana yacu ni urukundo. Imbabazi zabonekaga batambye ibitambo, ariko higaragazaga ubuntu bwa Kristo bukiza, kuko no kubona igitambo bwacyo kitagira inenge bwari ubuntu bwe. Umuntu yashoboraga kujya mu mukumbi w'amatungo ari umukire, ari umugaga nk'uko tubyita ubu, ariko kugira ngo azabone itungo ridafite inenge ritaramara umwaka, byari ubuntu bw'Imana. Imirimo yose yari ifite igisobanuro. Imana kandi yifuza gutura muri twe. Ngira ngo murabyuka neza,
Pawulo yaravuze ngo imibiri yacu ni insengero za Mwuka Wera. Imana yifuza gutura muri twe. Ntabwo Imana yifuza kuba outside. Niyo mpamvu birivuga ngo dore ndi ku rugi ndakomanga, umuntu wese nakingura nzinjiriwe imitima yacu igomba gukingurirwa Kristo akayinjiramo. Ubuturo bwera ni igishushanyo cy'uko agakiza ari impano y'Imana kuva mbere hose. Ntabwo agakiza ari irindi, ahubwo ni ubuntu, ni impano y'Imana duhererwa ubuntu muri Kristo Yesu. Duhererwa ubuntu muri Kristo Yesu. Bavandimwe, kadusome mu gitabo cy'Ubutunzi byose page iki gitabo gishyashya iyi ngeri ya bibiri na rumba ya 18 batari 2016 icyigisho kivuga ngo Imana Emmanuel Imana iri kumwe natwe cy'igisho cya mbere page ya 18 rero bati yaranditse ngo Kristo yakorewe ibyari bidukwiriye kugira ngo natwe tukorewe ibyari bimukwiriye. Yazize ibyaha byacu atigeze agiramo uruhare kugira ngo tugirwe abere binyuze mu gukiranuka kwe tutigeze tugiramo uruhare. Yapfuye urupfu rwa rwacu kugira ngo duhabwe ubugingo bwa rubwe. Imibyimba ye niyadukirisha izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Muri uyu mugoroba ndasaba Imana kugira ngo iduhe kwizera igitambo cya Kristo. Ndasaba Imana kugira ngo ubwo twiga iyi ngingo igendanye n'ubuturo bwera tuzirikane icyo twakorewe I Karuvari. Urugi rwarawuguruwe, ntabwo hakinzwe rumwe hakingurwa urundi. Dusabwe kurwinjiramo kuko Kristo aracyadutegeye ibiganza. Twinjire mu irembo kandi dukomeze dutere imbere nta kugwingira, dusange Kristo ahari. Ndasaba Imana kugira ngo ibitubashishe muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu. Mureke dusenge Imana yacu. Uwiteka Mana igira neza, ndagushimiye kuko wabanye natwe. Ndagushimiye kuko ngiye kukwigisha iby'inama y'agakiza, iby'agakiza waduhereye ubuntu muri Kristo Yesu. Ubwawe ni wowe wivugiye ngo bakurebere ubuturo bwera uturi hagati muri bo. Uko niko natwe binyuze mu gitambo cya Kristo wifuje gutura mu mitima yacu. Kari ni nako bimeze. Iyo umuntu akinguye urazuka muturamo. Nyagasani ubaka ubuturo bwera mu mitima yacu. Kubake kandi uzuduturemo mu izina rya Yesu. Amen.